Na Muza TV Show. Umunsi noneho Kamananga ndabona yambaye neza bya danger. Kamananga Isaac, kumana no akantu. Kumva Amuza TV. Ndabona wambaye neza, wambaye riyo noneho. Isura. Mwajyaga mumbona mu myenda idasanzwe cyangwa se isanzwe, ubu nahinduye ibara. Ubu hano nambaye ibirango bya Rayon Sport. Bari bavuze ko nagiye muri APR, ariko ntibyakunda. Ubu tuvugana nibo badushubije ku gikombe. Mukura Ibintu uzayitsinda. bindi Uze Mukura uzayitsinda kuko amanota Ibintu ari bindi isura ni nanura Mukura, nkanura Musanze, ndarara ku mwanya wa mbere. Kandi ibi bintu ni wowe wabyikoreye. Ni ibi bintu ntabwo nari mbyiteze. Kera ntabwo nari mbyiteze. APR nyine yatajije amanota. Ibi ni ukuvuga ngo batugare ku gikombe bitari ngombwa. Twe twari tuzi ko tugiye kwitegurira umukino umwaka uzaza. Ariko ndashimira Meya Budara aho uri hose, Imana iguha amahoro n'umugisha. Batugaruye ku gikombe. Budara ni umwana mwiza. Batugaruye ku gikombe twebwe. Budara ni umwana mwiza rero kabo. Twebwe abariyo batugaruye ku gikombe. Iyi moto si bakubita hasi ubu. Ariko burya iyo ushaka kumusiga hariya. Umumotari ashaka kwica umuntu, man. Bavandimwe rero, bosi wacu, inshuti yacu, iyi mihanda twavuze ko tuzayikora, ariko ntabwo turabona ubushobozi. Ariko twebwe abareyo mutugare ku gikombe bitari ngombwa, twari twariyakiriye. Rayon Sport ntabwo yagitwara igikombe shaka mwana zaza. Niba twakira igikombe Ntacyo muzazatwara. Uzangaye. Ntacyo muzatwara, Kamana. Tuzagitwara. Ntacyo muzatwara. Ubwo ushingiye kuvuga tuzatwara igikombe. Shingiye ko ariko batugaruye muri Cyakoze wambaye neza wallahi. Sha wambaye Batugaruye neza. muri moto. Iyi furasi yiguza angahe? Ibyo ntibikureba. Ibi ni ibirango nari maranye imyaka 15 nabibitse mu kabati, ariko ndabyanuye. Urabyanuye. Ndabyanuye, mbishyira. Ikintu watangaza. Ntabwo nzongera kwiyandika muri siporo umutwe, ahubwo ikigaragaza ko Urashaje, man, rero kwiyandikaho imirongo unashaje ntabwo ari byo. Ikizaga ko no muri yo ni ibirango bya Rayon Sport. Ni ibirango bya Rayon Sport. Yego. Kamana, ikintu watangariza no bafana ba fan club yawe ukuntu washinze. Ikintu watangariza nk'iki kuri muri aka kanya? Nababwiza Kurumva ukuri ko ibyishimo fan byakwangiye. club ngiye kuyifungura muri iki cyumweru. Itambuge harimo yariteme. Bakaza kuyisura, abayobozi bacu, Meya Budara. Meya Budara turamushuje cyane kuri Amuza Aza TV Show. dufungurire fan club mbere yuko dukina na Musanze kuwa gatandatu, azaza ayifungure. Ubu tuvugana ibintu bihinduye Isura. Neza kamuvugisha Kamana, nzo ukuri. Uri tayari ko igikombe kuba kugicyura? Rayon Sport abaye ibishingwe, man. Rayon Sport nta mbaraga ikica, Kamana. Ibintu bihinduye isura. Ibi igikombe turagifite mu maboko. Yego. Muzo abakinnyi muri iyi minsi ufite bameze neza muri iyi minsi nk'aba, Kamana. Abakinnyi ubona Dufite wiyamene. abakinnyi batandatu twaguze bashyashya. Ejo bundi baramenyanye batsinda AS Kigali. Mukura yo nayimenyeshe ko tugiye kwikubita ibitego 4-1. Ibitego bingahe? 4-1. Musanze yatsinze APR 3-2. Tugiye kuyibyaye, tugiye kuyitsinda ibitego 2-0. Kamana ntabwo ari yaje, Kamana nzobwira Rayon Sport ananiwe. Irana isigaye icumbagira ari abayobozi bayo. Ariko uriya mutoza ari kugerageza da, mwabonye uriya mutoza wenda ari kugerageza. Maze Meya Budara uramusize iki ko ari umuyobozi, ariwe muyobozi dufite? Aya Meya Budara ndamwubaha, yanakuremye samwe ko yanakuremye. Ese uramuzize? Gacinya se kutari kumusuza kandi ejo bundi yarambwiye gukubisa ibiceri binafatika. Gacinya ntabwo ndamwemeramo neza. Yampaye 5. Ndetse bitari bake. Azabimusubiza, 5 se byamariye? Ngo iki? Oya, ntukagaye Kama, ntabwo ari sawa, man. Wa mugabo we, umuntu watunze miliyoni bamuha 5 bikamara iki? Watunze iki? Miliyoni. Nta miliyari watunze. Kamera na miliyoni wigeze ufata mu ntoki rwavuze ati wafataga nuze wa muhanzi n'inde. Turashimira Abanyarwanda, dushimiye APR yadushubije ku gikombe. Twari twarihebye. Dushimiye Jeremiya waduhaye impano y'imyenda. Ni ukuvuga ngo ibintu bihinduye isura. Rimwe yaguhaye ko. Bavandimwe, nimumva umuntu uri kuvugiramo, bamwita korodoniye, ni kavukire yacu ya Kimisagara mu bwishinge, yifitiye agahinda kadashira. Ariko Imana izamufashe, tuzamugirire neza, kuko turebye nabi ashobora no kwiyahura. Ndagira ni njyewe nemerewe ngo inzu y'ubukorodoniye, ariko kano kanya se narebona ni wowe uyayiga wenyine. Ntabwo nyarya, ntabwo ndi umwambuzi. Ayo mafaranga twakwemereye arava kuri Nana Trading TV muri Canada. Twavuze ko utazongera kudodera inkweto ku muhanda, uzajya ufata inzu ugashyiramo, ugakora amasandari, ugakora ibiki. Ariko tuvugana wa muvandimwe wese nyenge ruswa. Amafaranga ntabwo araza. Ntabwo amafaranga araza, ariko warabyemerewe. Azaza ryari? Ntabwo mbizi neza. Umuntu amenya iminsi amaze, ntabwo amenya iminsi Yasigaje. Umuntu ntabwo umenya iminsi usigaje, ahubwo umenya iyo ugize gute, iyo umaze. Ahubwo nategereza. Wambwiye yuko wowe uri umusazi, n'uwo korodoniye wari washyizemo yari umusazi, twembi twabaye abasazi twembi. Ngaho Oya, ukomeza wasaze wenyine. Uyandwireho ukomeza unyambarana ntuza supuresi, ngiye nambaye bodaboda. Ariko bwana korodoniye, uba wambaye bodaboda niwe wabyiteye, ni wowe utudodera inkweto za buri munsi. Uzarebe muri za nkweto z'izaza udoda, urangize uyitware uvuge ati barayinyibye. Yegora. Si urantenganya, barashaka icyo wa mugabo. Claudine Wowe afite uzafate inkweto umuntu yazanye umukiriya, uvuga ati bayinyibye, azagutwara iki? Aze ko Niwo wacishijeho ukavuga yuko njyewe uri umusazi, nanjye ndi umusazi. Claudine warasaze se? Nose ari we kandi kuri TV One byaciyeho bavuga ngo uriya bose ni abasazi. Ngo njyewe Kamara mucishijeho cyabonye kuri Amuza TV Show. Simbizi. Kamara. Yarabanye muzati. None se Ndetse korodoni aho hagati mfite ikihe cyaha? Icyaha ufite kiraba uko amafaranga uyanziraho ukayiguha wenyine. Njyewe? Kandi bayaguhaye Aya. Urambeshye pe. Akaba Kemana ari kukubeshya. Urambeshye rwose. Gusa humura, uzagirirwa neza. Turacyakwibuka korodoniye. Turanamukunda cyane. Turanamukunda. Ikibazo reka ni inzazame, nawe ni indaya. Ejo twahuye ari kumwe n'akagore gashaje. Oya, ntabwo urajya ajyamo. Ko namubonye ari kumwe n'akagore gashaje se ejo bundi. Uriya ni umugore wiwe baramuruka. Nabonye ari kumwe n'umugore W'igikara. Nawe yego, n'umugore ushaje ndabatse. Oya, n'umugore we babana mu rugo. Agiye kumubomora bya. Oya, ni umugore we babana mu rugo. Claude nawe usigaye urongora koko. N'umugore we. Man. Nawe ndamukunda, yandodeye neza. Ni umugore we mwana. Yandodeye neza, ariko ndaramwubaha kabisa. Abo ni umugore wiwe. Akamara nzobwira wa muntu uzamuremere nawe urebe ukuntu wamuvugira mana avi hari ahantu. Kandi ntabwo leta ibikunda. Ariko Claude Kudodera ku muhanda biremewe mwana, kubizi. Ndi kumuvugira korodoniye. Ni ukuri kwa no kumuvugira kavara hariya ntabwo ari heza. Yanjye ndi kumuvugira. Bavandimwe banyarwanda, ibintu bihinduye isura. Igikombe ni iki? Igikombe mu kidusubijeho bitari ngombwa. Ntabwo Ntabwo wakijyana. turi buze kugikina. Ntabwo wakijyana ariko ntabwo. Ntabwo turi buze gukina. Ubu se ufite abe bakinnyi biyamina ku byo batwara cya gikombe? Dufite Kasige, dufite Asumani. Asumani ameze neza muri iyi minsi, nta n'imvune afite. Ibintu bihinduye isura. Wa mudamu ufite utugambo twinshi sinzi ahari. Ntumutuke, ntumutuke. Ibintu bihinduye isura, dusigaye twambaye ibirango noneho. Ubu dusigaye tujya twambaye ibirango noneho. Nawe si wakize. Si wakize kamara kujya Ibintu ubabwira. bihinduye isura, mutugare ku gikombe bitari ngombwa. Nuja kuzabanure kama none nta niyo Ibintu yari. bihinduye isura. Kama undi mugore wese afana Rayon Sport. Wa mugore wawe ufite nagafana Rayon Sport. Nashatse abagore bageze kuri batanu, bose bafana Rayon Sport. Ibi birango mbimaranye imyaka irenga 17 mbibitse mu ivarisi yanjye. Ariko kugira ngo wumve ko abanyarwanda turi serious, ubu ntabwo nzongera gufana Rayon Sport, nashyizemo ibintu by'yogosha umutwe. Ariko Ubu usa ngiye neza. kujya nambara ibirango bya Rayon Sport. Ariko urabona ko urasa neza kama. Turi kumwe n'inzazame yo muri APR niyo dusubije ku gikombe yitwa Zamu. Zaba Ubu ibintu zakwica. bihinduye isura. Zaba zakwica. Oya, bagutwa umugore mu munsi wa nuze. Sevarate. Sevarate bagutwara umugore na APR igiye gukwanura igikombe, ariko APR ntakizatwara nayo. Uriya muntu yantwaye umugore. APR nacyo nayo izatwara, ariko nayo Uriya muntu yantwaye umugore yarakomeye. Irakomeye. Uzi ko Shiba namusanze kuri Havana saa 8 babuze ubwishyu? Nari ndimo kurya umureti ku gisubizo ya resitora ikora amasaha 24 kuri 24. Noneho usanga Shiba, izina ry'Imana, asanga Shiba ari kumwe n'umugabo babuze ubwishyu. Nawe si wamufashije iki wowe iyo yishyuye? Bavandimwe rero, dore umugore wantutse yarabuze ngo Rayon Sport ni inzazame, ntabwo ikiri inzazame, mwadushubije ku gikombe. Yaragututse se? Oya, nawe uramubeshye. Ibirango bya Rayon Oya, ntabwo Sport. wagutuka, ntabwo wagutuka, nawe uramubeshye. Yaranutse nguyu, yavuze ngo ni inzazame. Cyangwa Bwana yabonye abanyamakuru, ndi kumwe n'umugabo w'inshuti yanjye yitwa Mukiga. Mukiga twagiye kurira umureti ku Gisubizo, resitora nziza ikora amasaha 20 kuri 24. Tugiye kuyamamariza se? Mukiga, twasanze Shiba hehe? Tugiye kuyamamariza Twasanze se? byamuyobeye wa unatera ibyitwa Shiba. Bakamutwara. Ntabwo wabonye? Bavandimwe rero, banyaburayi, abatuye mu mfuruka enye Basezere. z'isi, Basezere, basezere, basezere. Ndabasuhuje, banyita Kapiteni Isaac. Umugabo w'ibitekerezo. Nomero zanjye ni 0782558681. Bariye kuri Manishimwe Isaac ITK Kabananga Isaac. Umurebe w'ukuri. Sigaye mfitanye ubucuti n'umwana witwa Mukiga. Nawe yakunda indaya zishaje. Akunda indaya. Hari indaya namuzigiye, nari nzi ko yapfuye, ariko ndabona yamusize amahoro. Mu kiga. Yavugaga nabi yarengeye heja we nyirakabari, iriya ndaya yarengeye he? Niyo ari kumuhitana buriya. Yanayirongoye. Yayirongoye itigenda. Uzi ko mu Kigali serious, uzi ko twashatse kukubwira hari indaya yashatse twakwiye kuri kaburimbo hariya, yambwiye amagambo abiri: "Mukiga agomba kurara iwanjye." Ariko nabone we ni inda musigarane, mukiga barasinzira. Yatsinze se amurongoye ubwo? Muse muzenza amurongoye. Iyo ndaya wayibonye? Iyo uza kuyibona Kana ntugasebye umuntu, mana. Yambwiye ijambo rimwe, ibintu birancana. Nese yamurongoye koko? Cyahise asinze atarishyize. Ntabwo yamurongoye, ariko Baza afite imbaraga zo kurongora buriya. Mukiga afite imbaraga. Mukiga ni umugabo ushinzwe kugura amazu yasenyutse cyangwa aho bagiye gusenya, akagura ibyaho, akabicuruza. Akunguka. Umva ko afite ubwenge bwo gukora. Umwana mutoya wari i Musanze. N'igihugu cyacu, n'igihugu inoya kamana, n'igihugu cyacu gikunda abantu bakora, mwana. Kuzamwica arongora ibigore bishaje. Arongora abagore bashaje? Yego. Oya, ntabwo ari sawa, ariko oya, abagore bashaje hari ibyana bikiri bimeze neza, bifite amabuno yoroshye bihari. Ariko Cyane nta buriya. kibazo, buraka ndi umusaza wa mugore ntabwo yasaga n'uriya urazi wera. Kana. Ariko wumva Kamaranga usigaranye ibitekerezo gusa. Bya yarazaza. Ibitekerezo nibyo mporana. Abatuye muri Amerika, abatuye mu Bufaransa, abatuye muri Aziya, banyita Kabananga Isaac, umugabo w'umuriro w'ukuri. Ngira ibitekerezo, ni nacyo abantu bankundira. Nkunda APR, nkunda abafana ba Gorilla, nkunda iki byose, ndi umunyamupira. Ntabwo ndi umukomisiyoneri, nakoze ubukomisiyoneri mbuvamo, ubu ndi umu YouTuber. Iza modoka ntabwo azicuruza, agakina n'umushoferi abiretse. Ntabwo mbibagamo, ndi muri YouTube, ndi ku mirongo. Baramwanuye Reka ejo bundi. turebe iyi kipe yerekane. Ikipe ni umwaperi. Yerekane nta kibazo, ni inshuti yanjye. Kugira ngo wumve ko nanjye ndi inshuti y'abaperi, reka Samu asabe imbabazi Abanyarwanda, ababwire impamvu ashobora kuba yarasitaye. Kuri APR Samu, ariko Samu ameze neza. Samu ntabwo ireba. Ariko APR imeze neza, mwana. Ariko yarayikosoye ejo bundi, yarayikosoye. Imikino itatu yose Ikubitwe. Ikubitwe. Izitsinze. Igikombe ntabwo izagitwara. Samu, tubwire ikibazo cyababayeho. Barashonje, ntabwo ari guhembwa neza. Amagararane n'umwaperi, tubwire ni ikihe kibazo cyakubayeho, ko mufite ubuyobozi bwiza, mukaba mufite budget y'amafaranga, ni ikihe kibazo cyabayeho? Bafite n'amafaranga. Nta kibazo na kimwe cyabaye. APR ni ikipe nkuru mu Rwanda. Inubashywe. Cyose tugomba kugitwara. Ni ikipe yubashye, ifite amafaranga, ifite kimwe cyose, dufite abakinnyi beza, ariko ikibazo kiba cyabayeho nyine Ni ikihe? Shampiyona yo mu Rwanda irakomeye. Iri hasi. Irakomeye. None kuki mutugaruye muri course y'igikombe? Ibyo byiza kugira ngo tubone ikipe dukompeta namwe. Niyo kipe tugomba Ziriya zuba. Iyo ubaye mudakomeye, natwe nk'abafana ba APR turababara. Tuba twifuza ko Rayon Sports iba ikomeye. Ubwo ni impuhwe, ubwo ni oya wumvishije, ubwo ni impuhwe wakugirisha, ubwo ni impuhwe nturakugirira. Samu wabyumviye, Samu ntari kuvuga. Kumva nibura tubarusha amanota 3, nibwo shampiyona izaba iryoshye, nabwo bizanadushimisha. Murabona muzagitwara se? Cyonyine se? Ibikombe barabimaze, ariko ejo bundi APR, ejo ni polisi, ejo ni polisi ntakoze nawe. Uriya mwana, iriya Kiyovu ku Mahoro ejo bundi ibintu yadukoreye izabyicuza ejo. Ibyicuzo iki? Ubwo izabica. Ejo mu cy'Amahoro, minota 30. Hajya twebwe mwatomboye ikipe mwewe? Kiyovu Sport. None twe twatomboye Academy kwa Gorilla twahagiye izuba, ubwo urumva tuzahurira he? Iriya kipe mwatomboye arase ko Ubwo tuzahurira he? Mushobora kwizera ko muzatsinda Kiyovu tugahurira kuri finale? Nyine se iyo ni tutanahuye namwe ngo Byamubabaza Samu. Bizaba ari agahinda. Kamana uracyapfa rero. Reka nkuremo ingofero. Iyo ngiye kubana, mbanira General Mubaraka. Ndabizi ko mukunda cyane. Mbanira Kabarebe. Ariko General Mubaraka hari ijambo yavuze ndi muri tente nagiye kuvumba, aravuga ati: "Buriya Rayon Sports twari kwitsa ibitego 8." None se muri kuzira iki? Twebwe nta kintu turi kuzira. Nyamara ukoze rishya. Uretse ntabwo ari ubwa mbere wumvishe ko ubu se Barcelona Sigikubitwa seyo. Ubu se ejo ntabwo twari twayikubise ibitego 4-0? Egora. Ubu se Real si ikipe Biba ikomeye, nabo barayihonda man. Ariko nta kipe idatsindwa. Nta kipe idatsindwa mu buzima man. Mwaba sportif tuba tugomba kumenya ko tugomba gutsinda. Ntangiye noneho kumva yuko Uri kumva? Ntangiye kumva ko muri abanyamakuru. Avugisha ukuri. No, mu Gifaransa baravuga ngo football, ce n'est pas la guerre. Byose birashoboka. Ubwo umupira ntabwo ari intambara. Nutsindwa ntukajye wiyahura. Ntabwo. Nutsindwa ntukajye ubabara. Bibaho. Ibyo nibyo bareba basaze. Ejo bundi ko naciye nagiye kureba APR muri gukina Kiyovu, mvamo ku munota wa 70 buri minota 20, ariko nciye mu ba APR ndi gusuhuza sitade yose, umukobwa aransunika ngo ugende wakire yewe. Noneho se unjije iki? Ariko abafana baravuga ati football, ce n'est pas la guerre. Ntabwo ari intambara kamaranga. Ubwo rero akubwije ukuri Samu man, akubwije ukuri yuko n'ubundi bazabica n'ubundi hahandi. Mu bigaragara kumva njyewe nk'umusiporutifu Uzi umupira. Sinjya njya no kureba ngo mvuge ngo ngiye kureba APR gusa. Amakipe yose agomba kuyareba. Amakipe yose nkunda APR ku mutima, niyo kipe. Ubundi njye mfana Real, ngafana Man U, ngafana APR, ariko APR niyo nitsindwa nkababara. Ariko amakipe yose akubiswe yani ntari. Ariko izindi nubwo nyine nizo hanze ndazifana, ariko nkunda APR mu buzima bwanjye, mu maraso yanjye. Ariko njye ndi umufana cyangwa umunyamupira. Wowe uri umunyamupira kuko ahantu hose Aba ahari, aba yashyushye. Umeze nk'indaya. Se baragututse uri indaya? Indaya ni itagira ahantu. Itoragura ahantu hose ibonye, itoragura ahantu. Aha ibonye amafaranga. Shakamana rwose na Shakamana abivuze. Aho ibonye amafaranga, Shakamana avuze nabi. ijya aho ngaho. Shakamana abivuze Indaya, nabi. uri kumwe n'indaya uri kwigurira. Izaye y'umugabo ibaho. Ugashira umukira wazo. Shatse rero tubabwira arakwemeje. Uri indaya, uri umukira wazo. Ariko nawe nguha urugero wowe wameze nk'indaya uri kumva? Arakwemeje. Indaya Kabisa. ijyana mu kabari ukayigurira. Igahita inagucika ikajya ahandi. Mu gihe uri kwigurira Ikabona undi. amafaranga yawe Yagushirana, utangiye igahita igukwepa. Bazana agatiro gatangira kuzana kamwe, ugahita ubona ukigera aho ngaho ushyushye, ugahita uvuga ati ndatwara undi, wari undi arashize. Baratahana. Basohokanye mu kabari saa 1, ubufaranga bugushira. Kamara nubwo atubeshye. Kamaranga rero njya iyo ugeze mu bafana ba Rayon ukabona bari hasi nyine Ahita bavamo. Ndavuga ati yo kugira ngo Reka njye muri APR. Kanegera mu Muri hantu hari APR. ibyishimo. Ubwo no muri APR araharira, bari muri APR araharira, no muri APR araharira man. Ntabyo. Wagera Muri APR arahari. Kumva kamara wajya muri APR wasanga Bishyushye. ahantu turi kurya inkoko. Agahita yicara, yahava se akunda kuvumba, akunda kuvumba. Ariko ndi umuvumbyi. Cyavugisha ukuri pe. Cyangwa uri umuvumbyi. Sha Sami none ntabwo ari kukubeshyera. Ntabwo nakubeshya, ntabwo uriyizi nawe, ntabwo wowe nta nubwo ufana Rayon, ahubwo ufana inda yawe. Ukoze ikosa. Kamara agafana inda. Adashobora kurihana. Barakamanga aravumba. Ibirango rwose ubishyiraho kubera ko wenda yasi Ariko n'umwe n'umukara nuko Rayon Sport Ariko na APR arayambaye n'ubundi, umusenzi nubona ko yambaye none. Ntikirumira habiri iyo twakinnye ubu ejo kuri Kiyovu azaba yambaye aka gashati. Nagera mu bafana APR aza dupepere. Ko yabazi ko harira, akaharira inkoko. Abafana bamubona kamarangaraje kandi ikiruma habiri. Jya gufana si Kamana. Kamana afite agahinda kenshi cyane Kamaranga man. ameze nk'indaya. Umugore bamutwaye, Sam ari kumutera umujinya. Kamaranga namuhaye. Bamutware mu kiyo, bamutware kuri giriti, bamutware kuri Yaraje ngera muhaye ururabyo ngo agiye kuruhashira. Cyari agafite kabi, yambaye na kositimu mwana. Ururabyo ngo agiye Baya kuri afana se bagiye kumu Mubaze aho twamusanze yaburiwe uburengero. Ndamubwira ati Kamana, ururabyo rushaje ugiye guha n'indaya ishaje. Iyo ndaya ishaje. Kamaranga se katarongora, Kamaranga ntago agishyukwa, Kamaranga ntago agishyukwa, Kamaranga arongoza kasigaye afite agenda kenshi cyane. Nari ndi kumwe na Muza TV, ni channel twemera cyane y'umwana ukiri mutoya w'imyaka 23 yitwa Muza TV, ariko ikibazo nawe akunda indaya. Ati Kamaranga kusebya man, ngenda ashyukwa man, wakunda inda udashyukwa? Akunda indaya man. Oya man, ndankunda. Ese Kamaranga ubundi hari umuntu wanga igituba man? Kubizi nawe si ugikunda, dore icyatumye uhomba wakintu. Yaragikundaga. Yagikundaga ariko yatumye cyaramuhombye. Nta gishuka. Ntabwo gishyukwa byo. Nta gishuka, asigaye arana n'indaya bugacya atanayibajije ngo icyo. Ejo bundi hariyo yatahanye yambara puridasi ahita asinzira ngo akaba atayishyizemo. Shakamana, shakamana. Abo biciye mu gisanga kera bifatira amafaranga bitahire. Byanze kabisa. Bose ibya misi yashize. Kamana, sezera abakunzi ba Muza TV Show n'ubundi, dore Sam arakuraburije, man, wihangane. Turabasezeye, tubabwira ngo buri muntu wese ajye yiyakira mu bibazo afite. Nanjye ibyanjye nariyakiriye. Twari kumwe n'inzoza n'umunateri ufite akabari hano muri karitsiye yitwa Samu. Nayo ni Ariko wumva no kuvuga ari ikintu cyiza, afite n'akabari kameze neza, si byose? Oya. Bakora zingaro, bagira gute, si ubizi, man? Bagira inzu, oya, bagira n'urugo rw'ibitoki rumeze neza, niyo muntu ugira cyiza n'izingaro. Zingaro bafite n'ibitanda byiza, ariko ubyibuke. Ibitanda. Bagira ibitanda byiza, wa kintu ujye ubyibuka nabyo, kandi twavuga n'ahantu biherereye. Nijye muntu wa mbere uraza abakiriya. Ahantu heza. Batora kuri kabiri kuri kabiri. Ku gitanda. Kamana, ntabwo uzi ahantu baba bafite amarogi arimo ibiheri, bagira ibitanda birimo ibiheri. Uzi ko wasanga ibiheri, bagira ibitanda byiza bihumura. Ibitanda byanjye ni byiza. Kandi bagira mucoma nawe inzazame mwiza uzikotsa. Mucoma uzikotsa. Cyiza nkingura amasaha yose. Yara yandi abantu bose baba Mucoma. birukanye. Tubanze tumenye Mucoma ninde. Mucoma yari bouncer, birangiye biranga aza kwiyakira. None ko afite ko byose azifite. Ufite na manager, Oya. barasusa umwemera. Ah, ni inshuti ye, ni inshuti ye, barasangira. Inshuti yawe. Ni inshuti. Gira icyo umuvuga. Ni inshuti ye, baratemberana. Inshuti yawe. Aramwemera. Mu 1000 200 ntege moto. Mutari. Ariko rata. Abasamu tugomba kumwamamariza, amamaza neza, haba n'isuku, man. Suzi ko njya bakora ibiganiro, suzi ko njya bakora ibiganiro, suzi ko njya bakora ibiganiro, Kamana, subizi. Cyaho ni iki? Kiriya cyapa ni icya Skol. Ni Skol. Kandi uracyamamariza ni Skol. Sam arabyitaho. Subizi si inshuti yawe. Kamananga, usezera abafana bawe, usezera n'ayanda yawe y'inzazame, ikintu watangariza abantu ku cyamuza TV Show ni nk'iki? Nababwira ko buri muntu wese agomba kwiyakira mu bibazo afite. Nanjye murabona ko ibibazo byanjye niyakiriye, ntabwo nyiri kapiteni w'abasinzi. Ubu ni n'izina banyita abagabo barabona. Bagabo barabona. Sha Samu, ngo ugira ikintu ubwira Kamaranga, sha Samu, twigende n'udere ni yare yare, kandi babwiye ko ufite n'ibintu byiza, sha mumbabare. Ariko mana, hari umuntu ambwira ngo urakara, umunsi ndaza kukanywera hano. Umunsi ndaza kukanywera hano, Samu. Ugiye, njye nkunda ka kwibitoki, uriya narakabonye numva ni keza. Hari rushyashya rwaje uyu munsi. Aha. Rumeze neza. Ruki. Turaza kuza akagwa, sha, akagwa k'ibitoki, sha. Akagwa k'ibitoki. Muri iki gihugu. Mva noneho ra. Noze ni igikwanga rese. Oya, ntabwo ari igikwangari. Ntabwo ari, oya, urazi icyo nari kuvuga. Oya, umva se, umva umva manager. Ntabwo ari hahandi bafata amazi, bashyiramo isukari na pakimaya. N'ibitoki. Nyina umubyara. Ni ubw'imyemerere. Ngengura ndangura ibitoki. Akiyengera. Tarisha. Akenga. Bakabyenga bakanura urwagwa. Bagashyiramo n'imbeta, amasaka. Bivuze ngo hari ubuziranenge. Nanuze yaje gupima. Nta bintu by'isukari, reka reka reka, oya, wapi wapi, wari umeze neza. Ntabwo ari abandi bafata amazi bashyiramo isukari ya pakima, byabyica abantu bagaturumba. Baduhambiriza ijerekani ku mutwe. Oya, aka kagwa ni keza cyane. Ahubwo Kamara, inzobwire tuza kuza kugasoma nimugoroba. Kamara rero, saa munye, dore arakuraburije, wihangane ko mugiye gukubitwa. Ni inshuti yawe, byihanganire kabisa. Ngomba kuza ngakingura, akanzana abakiriya nijoro amasaha yo tugakora nyine, tukararana turi kunywa agacupa, namugurira nanjye akangurira n'abakiriya, urumva? Ariko Kamaranga ni umuntu mwiza. Kamara ni umusinzi nyine ni warangiye. Kapitani Musa kadore kure kureba se Kamana kuri kubura cyari kubura nk'umuntu wamukunze, uriya ni umukobwa. Ikintu umaze kubona, hari ukuntu umuntu nyine ajya mu nda nyinshi, iya nyuma ikarangira imurozi. N'ubundi byararangiye, baramuroze baramuroze. Kamaranga nawe sinzi niba hano twa Shiba aramutwara, byaraturumuze. Shiba nyine ntacyumva. Shiba urano ni umusazi. Shiba afite ubushyuhe, urakeneye umuntu umurongora. Kandi nta mbaraga afite. Ni ukuza nyine akiryamira akamwegeka ibondo gusa. Ibyishimo asigaranye ni uko bari kumwe bamwegeye. Yakumva ni byiza. Akumva nyirande yumva ari Igitsina gore nicyo kintu kimufasha gusa. Kama do kure uriya mukobwa, do kure uriya mukobwa. Kandi ibyo ngibyo ntabwo bitora Kamana, abana bashaka abana nkatwe. Bafite amaraso mashyashya. Kamaranga se ubundi ko yaguye, ntago agishyuka pe. Amafaranga gusa ntunarongore. Kari Kamaranga aramushiranye. Yazana tuyanywera agacupa, ntukurongora ntubibashije, urumva? Nitumara kunywa tubiryamye.